Karibu. Boss. Muriho? Boss. Aho. Murakoze. Ndabase nimubwire mba mubwire ibyo mubwira umugore wanjye n'umuhungu wanjye bataraza. Boss rero tuje kubasaba ubufasha rwose. Ubu ndumva nkeneye kunyongera ku mbaraga. Njyewe ubushobozi bwanjye bwo kwirukankana uyu mugabo bwashize. Mfite impungenge nyinshi ko naramuka ageze kuri polisi amabanga yacu yose akayashyira hanze, twaba turi mu mazi abiri. None se harabura iki ngo muce igihanga? Boss, ikindi kandi aramutse ageze kuri polisi, polisi ikabimenya, na ziriya mari zose twoherezaga hanze twahita tugira ibibazo kuko bikaduteza igihombo gikomeye, tugahita duhomba pe. None se harabura iki ngo murangize? Boss, inyana y'imbwa yitwa Evode nagerageje kuyohereza ikuzimu biranga, n'Imana ubwo ntishaka kumuhamagara none ubu nabuze icyo nkora uretse ubufasha bwawe. Ariko namwe mugomba kubikorana mu bwenge, abantu bakuru. Inyana y'imbwa Evode nifuje kuyohereza ikuzimu yarananiye. Imana no ntishaka kumuhamagara vuba. Mwinde? Subiramo numve. Mwinde? Evode. Evode. Irindi yitwa nde? Haryo uraryibuka. Gusa ariko Kamana Evode. Kamana Evode. Nose hari ifoto ye mufite ngo munyereke? Bose nta kuntu ifoto y'umuntu wantesheje umutwe kugeza kuri uru rwego nayibura. Iri hafi hano ukanyereka. Akira telefone atuye Evode ushyiremo neza. Uyu niwe mushaka kwica? Cyane rwose ako kagabo. Uyu uzi ko ari umuhungu wanjye? Papa simple. Ntabwo muzi ko ari umuhungu wanjye, ndakubaza. Wowe ntubizi? Ndakubaza we, urashoboka yashoboka. Ndakubaza vuga we. Uyu ntabwo uzi ko ari umuhungu wanjye? Boss, Evode ni umuhungu wawe? Mwabigoryi. Murashaka kumpekura kunshajisha imburagihe. Ariko mwabaye mutemu, kuki mudatekereza, kuki mutabanza ngo mubaze? Aramutse agize icyago, haba nijoro, haba ku manywa, iyo mitwe yanyu izayica. Biraba ibyaha ntiba amaraso. Evode wadutesheje umutwe watumenera amabanga. Uriya ni umuhungu wanjye, ceceka we. Ntongere no kugira icyo uvuga. Ahubwo nimusohoke ntongere kubabona ngaho. Umugore wanjye atabasha kuva. Jya mugende. Ari. Mugabo. Abona izi mbwa ziza mu rugo rwanjye kumbwira amateshwa. Sinzi impamvu nabikubise byuka. Mama, nari mfite igitekerezo, ndabona ibibazo bisa nkaho bigiye kurangira. Njye rero numvaga Diane yasubirana n'umugabo bakongera bakabana, kuko ubuzima arimo kuba kubana ukubiri n'umugabo we, njye ndabona amaherezo bizagira ingaruka ku mwana wabo. Numvaga ibyiza twareba ukuntu yasubirana n'umugabo, sinzi uko mubyumva. Rero Toni mwana wanjye, ibyo bintu ndabyumva pe, ibyo uvuze ni ukuri, sibyo? Ariko wibuke ko ababigizemo uruhare kugira ngo atandukane n'umugabo we Evode, we wari ukiri hanze ntabwo wamenye uko byatangiye. Ariko abo bantu bose baracyakurikirana, ntibarafatwa, sibyo? Noneho ikindi gikurikiyeho, ababatse umutungo wabo ntibarayisubizwa. Uzi ko bawubatse, ubu ntituzi ngo Evode ahagaze gute, ntituzi ngo bimeze gute, twamwoherezaho gute tutazi ngo bihagaze gute. Ndumva njye yaba akigumye aha, tukamanza tukareba iherezo ryabyo. Mwebwe siko mubyumva Bianca? Murabyuvuga ni ukuri birumvikana pe, ariko gusa Diane turacyamukeneye aha ngaha, kandi iyo tutarata tumuhereza Tutazi ukuntu bimeze. Tumanze tureke turebe ukuntu bimeze. Dia, turacyagukeneye hano pe. Irungu noneho ryatwica nta nubwo twarikira. Umva mbese abamarirungu agomba kubera kwa marirungu. Vuga ngo ahubwo turacyategereje uko bimeze. Ibyo kuvuga rero ngo yakumarirungu ntabwo uzamubera umugabo. Dia, tuzakumara. Rero Tony, tugira inama, shaka icyo twakora, umubwire icyo uko twabigenza rata. Ya, ariko ibyo byakavuze nibyo kandi ibyo wavuze birumvikana. Ahubwo ngewe ndumva najya kureba Evode, noneho tukabiganiraho nkanamenya ibibazo aho bigeze. Ubundi nkaza nkababwira. Ahubwo se Dia, ntacyo uri buntume ku mugabo wawe. Tony, ndakeka byose ubiziho neza. Ahubwo icyo wamfasha ni ugusubirana n'umugabo wanjye. Dia, ndabikwijeje, humura rwose ndabikoraho pe, sibyo? Murakoze cyane. Ahubwo reka nsimbuke ngo ndaza kubabwira. Sawa, ugenda amahoro. Hayi. Anosia. Anosiata. Karame. Ko nagushakaga. Ndaje. Inganzi imirimo nari mureka mbe nyisubitse. Inganzi. Mune. Naje. Maze rero hari igitekerezo maranye iminsi. Kandi uranze neza iyo ngiye kuvuga ikintu mba nkimaranye igihe kirekire. Yego. Naragitekerejeho nsanga ngomba kukibwira tukakiganiraho. Urabona uriya mwana wacu Evode ni umwana w'ikinege, nta wundi ugomba kumureberera atari twebwe. Nibyo. Buriya Evode ari mu bibazo bitabaho. Yakomeje gukurikirana amakuru ye nsanga afite ibibazo, afite za stress, afite urushako rubi. Tugomba rero kumutegurira urushako rwiza akaba ejo yakaba heza. Turiri. Niko se mune umwana wanjye turaganira pe. Turaganira. Aho tutaganira n'iyizi umwana wanjye hari uwundi areba se? Turaganira nta kintu, nta makuru yemba nafite. Amakuru ye yose arayambwira, turaganira pe nk'umubyeyi n'umwana. Hari umugabo w'inshuti yanjye w'umukire twabanaga nawe uriya mu mahanga, afite umukobwa mwiza ukora warangije amashuri, nawe w'umukire ufite amafaranga. Niwe nshaka kugira ngo tumushyingire nawe agire ubuzima bwiza, ejo azagira ubuzima bwiza yo guhora ahangayitse ariho mu butindi. Urumva twe nk'ababyeyi be ubwo twaba tumumariye icyo umwana wacu apfuye nabi, kandi dufite ubushobozi bwo kugira ngo tumuhagararire. Evo ntabwo ibyo bintu ndimo kubyumva. Evode umwana wanjye kugira ngo kujya kumushakira undi mugore mune, ntabwo ndimo kubyumva, singiye kukubeshya rwose. Wari umbwiye ko ari igitekerezo, nari nzi ko ari igitekerezo cyiza kiri bunshimishe ku mutima wanjye, ariko kuba tugiye kumutandukanya n'umugore we Diane, oya. Urabyumva nabi, siko nabivuze. Hari umugabo w'inshuti yanjye w'umukire twabanaga nawe uriya mu mahanga, afite umukobwa mwiza ukora warangije amashuri, nawe w'umukire ufite amafaranga. Niwe nshaka kugira ngo tumushyingire nawe agire ubuzima bwiza, ejo azagira ubuzima bwiza yo guhora ahangayitse ariho mu butindi. Urumva twe nk'ababyeyi be ubwo twaba tumumariye icyo umwana wacu apfuye nabi, kandi dufite ubushobozi bwo kugira ngo tumuhagararire. Kuri njyewe ni inkuru itanshimishije nubwo wafashe icyemezo nk'umugabo, Ariko ngiye ntabwo binshimishije, singiye kukubeshya. Ntabwo binshimishije umwana wanjye kumutandukanya n'umugore. None se kuba yari kumwe na Diane kumbwira ngo warumvise iziri hamwe ntizibura gukomanya amahembe. Ikikwereka ko ari n'inshuti yanjye magara nuko ejo umukobwa azaza gucumbika hano akamara icyumweru. Muri icyo cyumweru azamara aha ngaha rero Evode umuhungu wanjye azaba yamukunze. Noneho twihutisha ubukwe, bakora ubukwe twihutisha ubukwe ibintu birangiye. Ngaho biraba ibyuya ntibibe amaraso. Igisigaye ni ukugira ngo tuzakore ubukwe, twihutishe ubukwe, dukore ubukwe, igikorwa kive mu nzira kirangiye. Ni ukuvuga ko wagiye kumbwira iki gitekerezo warangije kubitegura neza neza neza. Byararangiye, ntabwo ushobora no kumpakanya ngo mbyemereye. Ntabwo nkuvuguruza, ariko nta nubwo binshimishije niba wiyemeje kugira ngo umushyingire, tumushyingire uwo mukobwa ngo urabazi. Aha biraba ibyuya ntibizaba amaraso. None urumva ko ibyo mvuga atari byo? Okay, nizeye ko ubyumvise ibyo mubwiye. Nakubwira ngo iki se? Nabyumvise, mfite amatwi. Mwihirwe rero, ngiye mu kazi. Ubusigara ubitekerezaho, uraza kugira icyo umbwira niba hari ikosa ngiye. Nta kundi ariko ntabwo muri njye ntabwo binshimishije. Mwana we, nizeye ko ntabakerereje kandi mubahirije gahunda koko. Maze rero icyatumye mbahamagara kugira ngo duhurire hano, ndashaka kugira ngo tuganire ikintu kimwe gusa. Tuguteze yombi. Murabona ko turiho dukora aka kazi, ni akazi kabi cyane, ariko ndashaka kugira ngo muyobye uburari, hatagira umupolisi n'umwe ubamenya, n'umwe unabafata. Ko aramutse amufashe nanjye nabigenderamo. None se boss, dukora iki rero? Gusa ariko uvuza abapolisi unyibutse ikintu kimwe. Hari umupolisi bita Tony, aturi ku mugongo, ari kuduhigisha uruhindu. Tutirwanya hakiri kare twaba turi mu mazi abira. Bose ibyo muvuze nibyo koko, tugomba gukora ibishoboka byose ko tutirwanyeho ngo natwe turebe icyo dukora. Bazatugwa gitumo nk'imbwa. Kutirwanaho kwacu niko gupfa ku ikipe yacu, yahita irimbuka yose ntacyo twaba dusigaye. Okay, umva rero icyo mgiyewe mbasaba, ndashaka kugira mu nkorere aka kazi, kandi igihembo cyanyu kirari, kandi igihembo gishimishije. Mugende munshimute uriya mugore wa Evode, mumushyire ahandi, mushyire abandi. Ndashaka kugira ngo nshyingire uriya muhungu wanjye. Hari umukobwa uvuye muri Amerika agomba kurongora. Nabura Diane ni ukuvuga ko urukundo ruzagabanuka. Murabyumva neza? Bose turakumva. Hanyuma ibisigaye jyewe muzabimbaze. Ibahashe yanyu irahari tubutse. Murabyumva? Twebwe turi abanyamwuga tuzi, ntabwo twagutererana kandi ntitwagutenguha. Peter. Yes boss. Gira abakozi bawe. Boss nakusiya. Zuri. Fred. Yes. Na shoferi. Karame. Guhumbya biratinda.